Umugoroba mwiza nshuti mwene data udukurikiranye, wagize neza guhitamo kudukurikirana ku Mukiranutsi TV. Imana iguhe umugisha. Uyu mugoroba ni umugoroba w'umugisha. Kuri iki cyumweru ni umunsi udasanzwe Imana ibiduhaye kugira ngo tuwishimiremo. Ikaze ku muntu wese wumva ururimi rw'Ikinyarwanda, aho uherereye ahari hariho hose muri diaspora hanze y'igihugu cy'u Rwanda, aho uri hose tuguhaye ikaze. Imana iguhe umugisha, wewe wakanze subscribe ukaba udukurikirana, kandi ni byiza n'iby'igiciro. Niba warakanze subscribe uzajya uhita ubona ikiganiro dushyizeho. Imana rero niguha umugisha, kandi abajyana n'abandi ngo Uwiteka abaha umugisha. Rero nawe ujye udukurikirana kandi wibuke gusangiza mwene so iki kiganiro uba ubonye, kubera ko abahindure benshi kugukiranuka bazaka nk'inyenyeri. Uyu mugoroba rero w'impinduka ni umugoroba udasanzwe. Mpafite ijambo rito cyane simbatinza. Reka dusome muri Ezekiyeli ibice 4 ku murongo wa 15 haranditse ngo, maze arambwira ati, dore amabyi y'abantu nyagukuyeho, nguhaye ibisheshe by'amase y'inka, uzabe ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Imana ihimbazwe cyane. Ijambo riravuze ngo maze arambwira ati ngo dore amabyi y'abantu nyagukuyeho, nguhaye ibisheshe by'amase y'inka, uzaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Imana ihimbazwe cyane. Uyu ni Ezekiyeli, Imana imutuma ubuhanuzi bukomeye. Imana iramubwira ngo maze arambwira ati dore amabyi y'abantu nyagukuyeho. Imana ishimwe. Bwari ubuhanuzi yagombaga kujyanira ubwoko bw'Imana, kuko bwari bwarajyanyweho umunyago, batotezwa, bicwa, bakubitwa, bagirirwa nabi. Imana rero ihamagaye umuhanuzi Ezekiyeli, kuko Ezekiyeli ari mu bahanuzi bakuru. Imana iramubwira ngo nagende, Imana ishimwe, atekere ibyo kurya bye hagati mu murwa, kandi abitekesha amase. Yamanje kumubwira ngo abitekesha amabyi. Ezekiyeli none aranga. Imana iramubwira ngo rero genda ushaka amase ariyo ubitekesha. Nicyo cyatumye ngo Imana ibigeranya n'amabyi, irababwira ngo maze ngo amabyi y'abantu ngo nyagukuyeho, nguhaye ibisheshe by'amase y'inka. Imana ishimwe. Arababwira ngo amabyi y'abantu nyabakuyeho. Mu yandi magambo, bari mu gisuzuguriro, bari mu bihe bikomeye, kuko bari barajyanyweho umunyago. Ariko Imana yo rero ijya yita ku ijambo yavuze kuruta ibindi byose, yita ku bugingo. Imana ishimwe. Irabonga amabyi y'abantu nyagukuyeho, nguhaye ibisheshe by'inka, aba ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Imana ihimbazwe. Rero nshuti mwene data, wowe udukurikiranye, iki cyanditswe gishatse kuvuga iki? Iyo umuntu ariho amabyi, aha Abisirayeli bari barasizwe umwanda, amabyi. Ariko Imana irababwira ngo ngiye kubakuraho amabyi. Isi yabasize, abantu babasize. Imana ishimwe. Iyo umuntu rero ariho amabyi, ikizakwereka ko akuriho, abantu bakwangira ubusa. Ugerageza kwiyegereza abantu kugira ngo ube inshuti n'umuntu, ariko bikarangira aguhemukiye. Kubera iki? Ntawagukunda kuko uba ukiriho wa mwanda, ya mabyi. Ikizakwereka ko uriho amabyi nuko uzagerageza kugirira neza abantu, ariko bizarangira abugirira neza baguhinduka. Ariko ijambo ry'Imana rivuga iki rero? Riravuga ngo uzaba uhirwa ngo nugirira neza abantu.
ariko bakakwitura inabi, burya ingororano yawe iba ihari. Nshuti mwene data, nawe aho ntiwaba uriho amabyi. Ariko ijambo ubuhanuzi buvuze iki? Buravuze ngo dore maze arambwira ati, arakubwira wowe, iri ni iryawe, amabyi y'abantu uyakuweho. Imana ishimwe. Ikizakwereka ko uriho amabyi nuko isi guhinduka mu kanya nk'ako guhumbya. Ugerageza kubana n'abantu, abantu bakakwanga, ukaririmba muri korari y'abantu 50, ariko ugasanga kubera amabyi akuriho nta n'umwe ushobora kugukunda. Niyo wagira neza abantu ukabaha ibyawe byose, uriho amabyi nta kintu byakumarira. Byanze bikunze birangira baguhindutse. Ariko nubwo baguhinduka, nagira ngo ubwire ngo Imana ntishobora kuguhinduka. Biravuga ngo kuko yo idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera. Imana ntabwo ijya yibagirwa ibyo dukora byiza. Nubwo umuntu yaguhinduka, ariko Imana ntiyaguhinduka. Nubwo umuntu byarangira guhemukiye, ariko Imana ntiyaguhemukira. Reka mbwira abantu bahemukiwe ngo Imana siyo yaguhemukiye, ni abantu baguhemukiye. Ongera ugirire Imana icyizere. Mu bagufata nabi, ntabwo Imana yagufata nabi, ni abantu bagufashe nabi. Ongera wizere Imana, kuko ije kugukuraho amabyi. Iyo ukiriho amabyi y'abantu bagusize, ntushobora guhirwa mu nzira zawe, ntushobora kubona ibyiza mu marembo yawe. Byanze bikunze rezili tubona iza iri negatifu, muri ntibishoboka. Ariko iyo ayo mabyi y'abantu akuvuyeho, ibintu birakunda cyane. Ukeneye ko Imana yagukuraho, kubera ko mu bantu ntibyakunda, no mu miryango ntibyakunda. Ariko Bibiliya iravuga ngo ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Hari ibyo utashobora wowe unkurikiye, ariko Imana dusenga yitwa ishobora byose. Ishobora kuyaguhanaguraho agasuzuguro kagashira k'imiryango. Ishobora kugukuraho ayo mabyi abantu bagusize. Kandi birashoboka wongera ugirire Imana icyizere. Isi nubwo ikwanga, ariko nari nshatse kukuzanira ijambo rivuga ko Yesu agukunda. Aho umwana w'umuntu ageze kwanga, nagira ngo ubwire ngo Yesu yamutegeka, yanahagera ndetse akanaharenga gukunda. Ibyo byose bisaba igihe, kandi Imana dusenga irashoboye, irahambaye. Wibuka urukundo rwayo yakwerekanishije cya gihe urwaye, niyo yabikoze. Cya gihe ufunzwe, niyo yagusohoye mu nzu y'imbohe. Cya gihe isi yagushobeye amadeni ari yose, burya Imana niyo yakugiriye neza, niyo yaguhaye inzira. Nyamara imbere y'abana b'abantu nta nzira yari ihari, nta bwishyu bwari buhari. Ariko iyo umuntu ariho amabyi y'abantu, ahorana imibare y'ibice gusa. Ariko uyu ni umugoroba wo kugira ngo ukurweho umwanda wose wasizwe. Umwanda isi yagusize, ubusembwa bwose wasizwe, uyu ni umunsi Imana igiye kubuguhanaguraho. Kandi Bibiliya Yesaya aravuga ngo nzakwibagiza umubabaro wo mu buto bwawe. Haleluya! Imana ijya yibagiza umuntu umubabaro wo mu buto. Umubabaro wo mu buto Imana ijya iwufata ikawukwibagiza neza. Muri byaririmbye aravuga ngo imibabaro yacu ngo niko ayizi, ngahindura iyo mibabaro ngo kugira ngo anezeze. Imana ishimwe ngo kuko yumva amasengesho.
Imana ijya ifata umubabaro w'umuntu ikawuhinduramo umunezero. Aho wageze ubabara wanaharenga wishima, aho wageze uri umunyamubabaro Imana yanahakugeza unezerewe useka, igitwenge ari cyose. Ugirire Imana icyizere, kubera ko Imana yacu, aleluya, irabongo ni umufasha mwiza utabura kuboneka mu makuba ndetse no mu byago. Iyo umuntu ariho amabyi y'abantu bamuhimbira n'ibyo atakoze, ugasanga umuntu afashe ikidosiye aragiteruye akikwegetsa akiguteretseho ku mutwe, ukibaza ibyo bintu aho byavuye bikagucanga, urabesherwa. Iyo uriho amabyi y'abantu baraguteranya, iyo uriho amabyi y'abantu uhora mu ntambara gusa, uhora mu buzima bw'intambara. Ariko reka nkubwire, nubwo uhora muri ubwo buzima bw'intambara, Imana iba iri mu ruhande rwawe kugira ngo ikurokore igukure muri izo ntambara. Uyu ni umugoroba rero Imana ishaka kwihesha icyubahiro mu buzima bwawe, ukakira ubuzima bushya, ubuzima bufite icyerekezo. Imana ikaguha umuntu w'ingenzi. Ukeneye umuntu umwe wo kukubwira neza mu buzima bwawe, kuko twagiye duhura na benshi bakubabaza imitima. Ukeneye umuntu umwe usa nka marayika wo kukomora inguma n'ibikomere watewe n'isi n'abantu. Ukeneye umuntu umwe uza akakubwira mu ijwi rituje. Ukeneye urukundo rw'Imana. Imana ishimwe. Iki ni igihe kidasanzwe Imana ishaka gukoreramo, ishaka komora inguma z'abantu. Kandi rero ntuyikomezeho, kuko isi ntibikunda ariko ku Mana birakunda. Mu isi ntibyemera ariko ku Mana biremera. Urugero ruto, Dawidi yakuze kwa se Yesayi atemerwa, yaragizwe umushumba w'amatungo mu ishyamba, ntiyigeze akandagira mu ishuri. Ariko aho yageze umuryango utamwemera, Imana niho yamugejeje imuzamura imugira umwami. Imbere ya ba Eliyabu na ba Aminadabu na ba Shama bari barize amashuri ahambaye. Reka nkubwire ko umugisha atari amashuri, ahubwo umugisha, Imana ishimwe, ni umugambi w'Imana ugenda ku muntu. Iyo uri mu mugambi w'Imana ubaho ugakomera, urarindwa kandi ukarindirwa muri wa mugambi. Dawidi yarindiwe mu ishyamba ngo intare zaza, Imana ishimwe, ngo zigasanga Dawidi ari maso, ngo akazica akazambura umwana w'intama. Ntaho wagera Imana itagukura. Imana yamurindiyeyo, irangije isohoza amasezerano yari yaranzwe n'imiryango, ariko byarangiye abaye umwami. Imana ihimbazwe. Uko niko byagenze kuri Yosefu. Bene se baramugurisha, ngaragenda aba umutware mu Egiputa. Bene se baza kumusaba ngo nuko ubuhanuzi burasohora yuko yari yararose inzozi ngo imiba y'abakuru be n'umuryango yitura imbere y'umuba we. Byasobanuraga ko azakenerwa, bazamushakisha. Imana ihimbazwe cyane. Byasobanuraga ko Yosefu hari aho azagera akaba uw'agaciro. Birashoboka ko waba ubona uriho mu buzima busuzuguritse, ariko bisaba igihe. Uzakenerwa kubera Imana. Imana yarinze ijambo. Bakuru be bamusanga mu Egiputa, birangira bamusabye, baramupfukamira na se, birasohora. Imana ihimbazwe cyane.
ntaho wagera imana itagukura, nta n'icyerekezo wabamo imana itakwerekezamo. Imana yakugize ubuki bagukomba, imana iguhinduye ubuki, isi iragukenera, isi yagukomba ugashakishwa, waba ikirangirire mu mwanya muto. Ongera wizere Imana, ibyawe birashoboka, ibyawe birakunda, Imana irabibasha. Reka twisengera Imana. Ariko ryari ijambo rito rivuga ngo amabyi y'abantu uyakuweho, Imana yagukuyeho, uhawe bisheshe byo gutekesha. Mu yandi magambo, ijambo ry'ubuhanuzi niri nuko Imana iguhaye ingurane. Imana ihimbazwe. Mu cyimbo cy'amabyi uhawe ibisheshe, uhawe ingurane. Ibyo wari urimo Imana yabikuguranira, yagukura muri uwo mubabaro ikaguha ingurane, ukakira amahoro. Ibwira Abisirayeli ngo ngiye kubaha ingurane, mbakure kuri aya mabyi, mbahaye ibisheshe by'inka. Mugiye guhabwa ingurane, ugiye kwakira ingurane. Ibyo wari urimo ndagira ngo ubwire ngo birarangiye. Imana niyo yohereze marayika wayo uzanye ingurane mu buzima bwawe. Birashoboka. Nibyi isi yabikuyobeye kubera ibigeragezo uhagazemo ukifuza gupfa, hari Imana itanga ubuzima, birakunda. Imana iguha umugisha kandi kugirire neza. Mwifurije gukurwaho aya mabyi. Iyo wayakuweho urashaka, Imana irakuzingura. Iyo yakuweho uva mu gutotezwa ukinjira mu buzima bushya. Iyo yakuweho ibintu byose birakunda, ikirere cyawe kirafunguka, amateka yawe agahinduka, kubera ko Imana ishobora byose. Ongera wizere Imana, iguhaye ingurane, igukuye ku mabyi y'abantu, uhawe ibisheshe mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha, Imana iguhe kuryakira, Imana iguhe kuryizera, Imana iguhe kuryemera. Mu cyimbo cy'uburwayi iguha ubuzima, mu cyimbo cy'umubabaro wawe iguhereza amateka mashya, mu cyimbo cy'ubwo buribwe uhagazemo Imana yishakira igitambo mu buzima bwawe. Imana niguha umugisha, ikugirire neza, ikumurikishirize mu maso hayo, uyu munsi ubone kugira neza kwayo. Kandi abatarakira Yesu Kristo nimumwakire, igihe ni iki ngiki, kuko mushaka Uwiteka bigishoboka akabonwa, mumwambaza akiri bugufi. Birabonga umunyabyaha ave mu byaha bye, mu nyangeso mbi ave mu byo yibwira. Iki ni igihe cyo kwizera umwami Yesu, iki ni igihe cyo kumwakira, kuko isi iragenda ishirana no kwifuza kwayo. Imana niguha umugisha mu izina rya Yesu, amen.